Amategeko kokoboneye abantu bose ashimangiye n'ihame ry'amahoro kandi akumbatiye isi nshya nzima. Ariko gakwa mbere nahereye nkwiruka inyuma nkusuhuza ntakumva uri n'impapuro ko wuhanyugura ava he gakwa? Wahura n'icyo Aphrodis, ubu ndeba gutya natsinze umuntu mu bunzi none wongera ku rukiko nge guteza akashimuruza. Uti guteresha akashimuruza? Uti bigenda bite rero? Noneho ngana ku rukiko nge guteresha akashimuruza. Hageze bantu twatsi ngo vanga ibyo ntago byikoreye hano. Urumva intamenya wa gakwa bunyuri wanje kwirembo kucyo tambajije. Gakwa yakukiri mutoya. Jijuka nange ushaje uri mu myaka ya zabukuru ibyo narabimenye. Ese waruzi ko kuri ubu guteza kashimuruza byarimuwe gakwa abyimure ku ikoranabuhanga. Guteresha kashimuruza ku myanzu y'abunzi ku rwego rw'akagari, ku rwego rw'umurenge, yewe no guteza kashimuruza ku mpapuro mpesha. Ibyo byose byimuriwe ku ikoranabuhanga pepepepe. Yee baba we, ariko gakwa ubu nturenzaho radijwi ry'agari akaduhikorera? Subira inyuma gato ya nimuntambwe, ndacyumva n'amaradiyo abavuga aho bari gucura. Subira inyuma gatoya gana koroneli aragufasha. Ibyo byose nakubwiye, bya bibazo byawe byose nakubwiye arabikora. Ibyo byose subira inyuma gatoya urebe koroneli araguha serivisi nziza kandi igice yabihananuye yakubise hasi. Gana koroneli nona, si n'ibyo gusa afite serivisi zirimo arafotora, akora ibintu byinshi bijya bitandukanye. Wowe gusa tera intambwe ugereyo. Icyitonderwa kandi, umuntu wese uteza kashimuruza ku mwanzuro w'abunzi b'akagari agomba kujya ku biro by'umurenge bakamuha icyemezo cyemeza uwo mwanzuro w'abunzi b'akagari ashaka guteresha kashimuruza utigeze ujuririrwa mu bunzi bw'umurenge. Cyangwa se si ufite telefone, andika nkwereke. Andika 0780 395 014. Tugane none ahangaha izo serivisi zose waba ushaka, by'umwihariko abakeneye guteza kashimuruza.